Imana ibarinze gushavura, Imana ibarinze gusubira inyuma, Imana ibarinze gucika intege, Imana ibarinze kunamuka, Imana ibarinze gusuzugurwa, Imana ibarinze kubaho mutagira konti. Imana ibahaye konte, ishyize amafaranga mu makonte yanyu, ibahaye imbaraga iz'umubiri n'iz'umwuka. Imana irabagobororeye imigomororo yo mu ijuru, amasoko arakingutse. Irambwiye ngo mbabwire ngo mubaye abanesha, ntabwo mukiri abaneshwa, mubaye abatsinzi, ntabwo muri abatsindwa. Imana irabatabaye, Imana ibagiriye neza. Irambwiye ngo n'uyu mwaka muzawurangiza amahoro. Imigisha bari barakunyaze yose uko ingana yongeye kugaruka kuri wowe, kandi Imana ishyizemo n'indi ishyize akababaro, kuko ifite uko ibigenza ibintu bikemera. Irabikoze, akira igitangaza cy'Imana. Amena. Ndagira ngo nkubwire ijambo Imana yashyize ku mutima wanjye, ko ari ijambo ry'amavuta. Haleluya. Ni isezerano ryo kurindwa n'Imana ngira ngo twongere tuganireho. Haleluya. Abantu bagira amasezerano menshi. Haleluya. Iyo umuntu afite umuntu umukunda, amurindisha ijambo rimwe: "Ndagira gute? Ndagukunda." Haleluya. Iyo umukobwa agendana ijambo "ndagukunda", iyo hatarimo gushidikanya, aba afite ibyiringiro, vuga ati: "Iri jambo nanjye rigiye gukingura urugo." Umusore urifite akavuga ati: "Iri ngiri ubwo ritarimo gushidikanya, nanjye rinkinguriye iki? Amarembo. Biragaragara ko ndi mu mahirwe yo kutazashyinguranwa iki? Ikara. Noneho nanjye ntabwo nzongera kwitwa imbwa, noneho nanjye ntabwo nzongera kwitwa mayibobo, ntabwo nzongera kwitwa insuzugurwa." Kubera iki? N'isezerano yahawe rivuga ngo "ndagukunda". Aleluya. Burya hari intambara abantu benshi bagira: ibeshya ugere mu rugo maze ubura urubyaro. Ayiwe, hari umubyeyi yari amaze imyaka 13 atarabyara, arambwira ati: "Ezeki", yitwaga Josephine, wabona aha hirya mu Mutara, hatari ko Ezeki, indi twita ko nanjye nyifite, umugongo waheka ko nanjye ngize gute? Nkufite. Sha, aya mabere ntiyakonsa umwana." Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Abantu bafite amasezerano mwahawe n'Imana, mushyire hejuru turebe. Abantu bafite amasezerano gusa aribo bazamura ikiganza. Abantu bafite iki? Amasezerano. Aleluya. Abantu bafite amasezerano, Imana ibahereza iki? Umugisha. Ese bo barazamuye? Muzamure turebe abantu bafite amasezerano bahawe n'Imana. Yo Mana we, Imana ibaha umugisha. Ku mazina nitwa Prophète Ezekiel Mfite Umukiza. Ndagira ngo kuri uyu mwanya mwiza turebe mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, ibice 15, turahera n'ubundi ku murongo waho wa 15. Aleluya. Igitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, tugiye guhera 15 maze tumanuka aho hepfo. Aleluya. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Imana isezeranya Yeremiya kumurinda. Haleluya. Imana isezeranya itorero kuririnda. Imana igusezeranya, Damarisi we, Imana igusezeranya kukurinda. Mari wahageze nawe, Imana igusezeranya kukurinda, ndimo ndabibona. Haleluya. Korali Isoko y'Umugisha, Imana iyisezeranya kuyirinda. Irayibwira ngo: "Yewe, umwe nzabana namwe, nimuba babiri nzabana namwe, nzabarinda mwafashe urugendo, nzabarinda muri mu masengesho, nzabarindira mu materaniro, Isoko y'Umugisha nzayirinda." Imana isezeranya abanyamasengesho kuzabarinda. Muri mu bibazo. Muri mu kazi, muri mu miryango, muri mu mashuri, nzabarinda. Haleluya! Nzagira ute yemwe? Nzabarinda. Imana itugirire neza cyane. Amena. Noneho Yeremiya we abibwiwe, haleluya, noneho Yeremiya abibwiweho, haleluya, binyibutsa korari Impanda za Yesu. Imana ivugana n'Impanda za Yesu ngo: "Nzabana namwe, mube batatu, mube batanu, mube 10, nzabarinda." Upfe kuba ufite nzayiki? Nzayimana. Hari nza z'abantu, ziriya zo hari igihe zijya zivamo n'ibipindi. Nza z'abantu ziriya ni hatari. 15: "Ayi Uwiteka we, ni wowe ubizi, unyibuke kandi unsure, umporere abandenganya. Kubwo kwihangana kwawe ntunkureho, umenye yuko nababajwe nkatukwa ku bwawe." Aleluya! Uyu ni uwo bita Yeremiya. Ati: "Ayi Uwiteka we, ni wowe ubizi, unyibuke, ni wowe ubizi akarengane ndi kurengana, ni wowe ubizi ko no mu kazi byanze, ni wowe ubizi ko n'abana ku mashuri byanze, ni wowe ubizi ko mpinga sinsarure, ni wowe ubizi ko nkora simpembwe, ni wowe ubizi ko mpembwa yewe nkabura aho yanyerereye, ni wowe ubizi Imana ko n'ikode ryabaye ikibazo, ni wowe ubizi ibyo mu rugo rwanjye, ni wowe ubizi ibyo muri korari, ni wowe ubizi iby'itorero, ni wowe ubizi. Ayi Uwiteka, ni wowe ubizi, unyibuke kandi unsure, umporere abandenganya, kubwo kwihangana kwawe ntunkureho." Yeremiya, Imana imubwiye ko izamurinda, ntago yakiriye kurindwa n'Imana, ahubwo yahise yibutsa ibibazo, yahise yibutsa urugamba ahagazemo, yahise yibutsa ibikomeye arimo. Nuko 16: "Amagambo yawe amaze kuboneka ndayarya, maze ambera umunezero n'ibyishimo byo mu mutima wanjye, kuko nitiriwe izina ryawe, Uwiteka Mana Nyiringabo." Haleluya! Ariko amagambo yawe amaze kuboneka, haleluya, amagambo yawe amaze kuboneka ndayarya, maze ambera umunezero n'ibyishimo byo mu mutima wanjye, kuko nitiriwe izina ryawe, Uwiteka Mana Nyiringabo. Sinzicara mu iteraniro ry'abantu bishima bakanezererwa, ahubwo nicaye ukwanjye ku bw'amaboko yawe, kuko wanyujujemo uburakari. Hari igihe uburakari butuma twigunga, tukajya kure y'Imana, tukiheba, tukarira, tukaboroga, tugashavura, kubera wabyutse ubona ni ikibazo, ugiye kwirirwa ubona ni ikibazo, hageze saa 6 ati: "Abana bacukuye ibijumba by'abandi." Bigeze nimugoroba ati: "Noneho urahombye." Ijoro riguye noneho umuriro uburatse. Ariko aravuga ati: "Amagambo yawe maze kuyarya, haleluya, maze kuboneka ndayarya, maze ambera umunezero n'ibyishimo byo mu mutima wanjye." Akira umunezero uhawe n'Imana, akira kongera gukomezwa nayo, kuko amagambo y'Imana ari yaje ku buzima bwawe. Mu kibazo cyawe Yesu yohereje igisubizo, mu rugamba wari urimo Yesu azanye ubutabazi, mu nzira zawe Yesu arakurengeye. Imana itugirire neza cyane. "Sinzicara mu iteraniro ry'abantu badashima, hoya," ngo kuko mporana umubabaro, uruguma rwanjye rutavurika, kubara kwa rutavurika rukaba rwanze gukira. Birashoboka ko nawe ufite uruguma rwanze gukira, wararuvuye bikanga, waragiye kwa dogiteri biranga, nawe wirwanaho biranga, abaganga bose urabazi, aba kinyarwanda n'ab'ikizungu, nta bitaro utagezemo, ariko ihangane. Haleluya, haleluya. Ngo kuko imporana umubabaro, uruguma rwanjye rutavurika rukaba rwanze gukira. Mbese koko uzambera isoko ishukana, cyangwa ni nk'amazi akama? Yeremiya ntiyarababaye yemwe, aha uramubwira kurindwa akabyumva. Imana itugirire neza cyane. Ngo nicyo gituma Uwiteka avuga atya ati: nugaruka, haleluya, nugira gute? Nugaruka nzakugarura kugira ngo uhagarare imbere yanjye, kandi ibishimwa nubivana mu bigawa uzaba nk'akanwa kanjye. Bazakugarukira ariko ntuzabagarukira. Haleluya. Nugaruka, niwemerera Imana kuba ku birenge, niwemerera Imana kugendana nayo, nugaruka, haleluya, nugaruka nzakugarura kugira ngo uhagarare imbere yanjye, kandi bishimwa, haleluya, nubivana mu bigawa uzamera nk'akanwa kanjye, bazakugarukira, bazakugarukira, ntabwo uzabagarukira. Haleluya, bazakugarukira, babyemere babyange, basi Yesu yavuze, kandi icyubahiro ubwo icye, ntawe ubasha kugira ute, ntawe ubasha kumutwaza igitugu kibiriho. Imana itugirire neza cyane. Haleluya, haleluya. Ndashima Imana cyane ko Imana ijya iturebera, haleluya, aho tutareba. Haleluya. Ngo kandi nzakugira inkike y'abakijijwe, imiringa ibe igihome gikingiye abo bantu, nabo bazakurwanya ariko ntibazakunesha. Babonye Imana yagusize amavuta, amatiku azaza. Babonye Imana yakugiriye neza, bazire mu dutsiko. Babonye Imana yagutabaye, bazatangira bavugavuge. Babonye Imana yakurengeye, haleluya, bazatangira kwikurakuranwamo, ariko bazakurwanya ntibazakunesha. Erega ikipe y'itsinda ihora itsinda, muhumure, yadutsindishirije bya bindi na biriya tuzabitsinda mu izina rya Yesu. Imana ishimwe cyane, kuko ndi kumwe nawe ngo nkukize kandi nkurokore, niko Uwiteka avuga. Isezerano Imana igiranye nawe uyu munsi ni irihe? Ni uko izakuneshereza. Akira kunesherezwa n'Imana, akira gutabarwa nayo, akira aya mahoro n'imigisha Imana igukinguriye kuri uyu munsi. Iri ni isezerano Imana iguhaye, naho bakurwanya, naho baguhiga, naho bakwirukaho, naho bakuroga, naho bakuvuga ukuri n'uko utari, ntabwo bizahindura isezerano ry'Imana ryo kurindwa. Imana ishimwe cyane. Babarozi bajyaga bagutera ubwoba ko bazakuroga, humura, uburozi bwabo uzaburya nujya hahandi hirya kwa hariya muri stade ya buri muntu, ubirangirizaho, bihwaniremo mu izina rya Yesu, utahe wemye ukomeye, nta n'inzoka zizajora, kuko turinzwe n'umugabo ugize gute? Ukomeye. Haleluya. Nta burozi buzaguhangara, nta magambo azagira icyo agutwara, nta bukene buzakunaniza. Nibyo, nubwo nta miliyoni ufite, ariko ntawe usaba ikiro cy'ibirayi cyo kurya. Nubwo nta stock ufite, ariko umufungo w'ibijumba uraboneka. Aleluya. Mureke Imana yitwa Imana, mureke Imana yitwa iki? Imana. Mureke Imana yitwa iki? Imana. Mureke Imana yitamurure mu bumana bwayo. Erega mureke mbabwire, Daniyeli baramwanze. Nawe yigira inama yo kugira ute? Yo gusenga. Bajya inama, nawe arasenga. Haleluya! Baramugambanira, nawe arasenga. Nuko ngo bamuhereza intare, intare zigira ute? Ziratinya, kubera ko zari zishonje. Imana itugirire neza cyane. Birashoboka ko uyu mwanya wawe uri kubona byari byarangiye, ariko nkubwire ngo niho bitangiye. Nkubwire ngo wicike intege, ntabwo ubuzima burangiye, ahubwo niho bugiye kuryoha. Igihe cyo gutungwa na manu kirangiye, Abayisiraheli bagabanya igihugu cyabo, buri wese abona gakondo muri cyo. Ni uko izina ry'Umwami Imana rihabwa iki? Icyubahiro. Imana irambwira ngo imigisha bari barakunyaze yose uko ingana yongeye kugaruka kuri wowe, kandi Imana ishyizemo n'indi z'akababaro, kuko ifite uko ibigenza ibintu bikemera. Irabikoze. Akira igitangaza cy'Imana, akira iyi migisha yawe igarutse. Ni iyawe, ntabwo ari iy'abandi wibye, ahubwo ni imigisha yawe ikugarutseho. Imana irimo kumbwira ngo ihinduye akazi. Hari urimo gushima ngo Imana yavuze za telefone rwose, ati none ntakibonye igitelefone kinini kinini cyane rwose. Yewe muhumure, n'ibindi igiye kubikora. Imana inyeretse irimo itanga akazi. Akazi Imana ibahaye ntabwo ari ak'ubuyede, ahubwo ibahaye akazi k'umugisha. Buriya akazi k'ubuyede ntabwo nkasuzuguye, kuko naryo ari itangiriro ry'ubuzima. Umuntu aragakora akabona umufungo w'ibirayi, w'ibijumba, akarya, bikamurinda gupfa cyangwa kugira gute? Kwandagara mu maso y'abandi. Aleluya! Rero uwakoze ubuyede ntabwo yasabiriza, sibyo? Imana ibimurinze kugira ute? Gusaba, kubabara. Imana ibarinze gushavura, Imana ibarinze gusubira inyuma, Imana ibarinze gucika intege, Imana ibarinze kunamuka, Imana ibarinze gusuzugurwa, Imana ibarinze kubaho mutagira konti. Imana ibahaye konte, ishyize amafaranga mu makonte yanyu, ibahaye imbaraga iz'umubiri n'iz'umwuka. Imana irabagobororeye imigomororo yo mu ijuru, amasoko arakingutse. Irambwiye ngo mbabwire ngo mubaye abanesha, ntabwo mukiri abaneshwa, mubaye abatsinzi, ntabwo muri abatsindwa. Imana irabatabaye, Imana ibagiriye neza. Irambwiye ngo n'uyu mwaka muzawurangiza amahoro mu izina rya Yesu. Uyu mwaka muzawurya, ntabwo uzabarya. Imana irambwiye ngo muhumure, iri mu ruhande rwanyu ni inyamaboko. Iyarinze Yeremiya, iyamusezeranyije kurindwa, mwe wibasohoreje amasezerano. Ubwo Yeremiya we yasezeranijwe kurindwa, ariko mwewe musohorejwe kurindwa. Aleluya! Ako kantu urakumvishije? Yeremiya yasezeranije kurindwa, ariko wowe usohorejwe kugira ute? Kurindwa. Imana irakurinze n'ibyawe, Imana iguhaye umugisha n'ibyawe, Imana ihaye umugisha urubyaro rwawe, Imana ihaye umugisha intambuko zawe, Imana ivanye indwara zikomeye izoroheje ku buzima bwawe, irazisohoje. Nimwakire gukira mu izina rya Yesu, nimwakire imikorere y'umugisha mu izina rya Yesu, nimwakire kwakira inkuru nziza mu matwi yanyu, nimwakire kongera kumva inkuru zikomeye kandi z'imbaraga ku buzima bwanyu. Aleluya! Nimwakire kongera gushakwa n'abantu, mubaye ibishakwa, mubaye ibyifuzwa n'abandi, mubaye abantu b'ingirakamaro, mubaye abantu b'agaciro, kuko mugiranye isezerano n'Imana. Ati naho babarwanya ntabwo bazabanesha, naho babahiga ntabwo bazababona. Muziritswe n'amaboko ya Kristo akomeye, muhawe umugisha n'Imana. Tugiye gusenga Imana, mujye ejuru dusenga Imana. Ese wari ucitse intege, wari unaniwe, wari usubiye inyuma, wari uvuye mu mwuka? Tugiye gusenga Imana. Imana iduhaye umugisha, nta kindi twayikora ni ukugira ute? Ni ukuyishima gusa. Baba zana none turagushimye Mana, haleluya, turagushimye, turagushimye. Wowe Mana ukinguye amarembo ku buzima bwacu, ndakubona marayika wawe arimo ahereza buri umwe wese impano muri aya materaniro. Ni ikimenyetso cyo gusetswa nawe, ni ikimenyetso cy'uko utabaye imiryango yigiriye neza. Ndabona iki cyumweru ari icy'amashimwe, ndabona iki cyumweru ari icy'imbaraga, ndabona iki cyumweru ari icy'ibidasanzwe, ndabona iki cyumweru ari icyo gukora kwawe, ndabona iki cyumweru, ndabona iki cyumweru, ndabona iki cyumweru lele enevolestrai, ndabona ari ukurengerwa nawe. Urakoze kudutabaye, urakoze kutugiriye neza. Turagushimye ko ari wowe uturinze, turagushimye ko ari wowe udutabaye, turagushimye ko udutabariye ingo, turagushimye. Haleluya, turagushimye Mana, turagushimye Jehova. Icyubahiro ni icyawe, tugukomeye amashyi, tukuvugirije impundu, kuko ushoboye byose none n'ibihe byose. Urakoze. Amen, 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 amen.